tunapaswa kuheshimia haki ya binadamu, tunapaswa kuheshimia raia, tunapaswa kuheshimia mali ya raia. Sensibiliser les volontaires pour la défense de la patrie, VDP se trouvant dans la zone Bouéré-Manami-Nova sur le respect des droits internationaux humanitaires et les droits humains. Tel est l'objet de la mission effectuée par les gouverneurs militaires du Nord Kivu, le général-major Peter Chirimwami, dans cette partie de la RD Congo, se trouvant à la limite entre le Nord Kivu et le Sud Kivu, ce vendredi 31 mai 2024. Au cours de cette séance de sensibilisation, le chef de l'exécutif provincial du Nord Kivu a exhorté les Oazalendu à éviter les déviations telles que les vols, les viols et les recrutements des enfants et d'autres actes répréhensibles par les lois de la République. Mais c'était au fait d'informer les leaders des Oazalendu sur les droits de l'homme, les droits internationaux humanitaires, les droits de l'enfant en période de conflit, et la formation à la citoyenneté. C'est cette restitution qu'on est venu leur faire pour leur prévenir que dès lors qu'ils sont supplétifs au FRDC, ils appartiennent à l'État et donc ils doivent respecter les lois de la République. Un des responsables de Oazalendu à la personne de Dominique Ndaruhute indique que lui et ses collègues vont s'atteler à la restitution des notions apprises. Il ajoute qu'à Minova et Bouéré-Mana, les Oazalendu ne seront plus autorisés à circuler avec les armes. Nous avons pris des engagements par rapport à la circulation des armes parce que, en fait, les armes ne sont pas là pour circuler dans les cités. Et parce que les cités doivent être contrôlées par la police. Quant à nous, les Oazalendu, le VDP ou RAD, nous devons toujours rester dans les montagnes et nous devons éviter les vagabondages militaires. Et rappelons que l'agglomération de Bouéré-Mana reste sous contrôle de l'armée loyaliste et des Oazalendu. Ministre, nyemerera ufungure mikoro ubashe kubwira abantu niki gihari uyu munsi niki cyabereye mu bambiro nimba ufite amakuru yose yuzuye kugeza ubu. Muraho Genzo ziravumera ndetse n'abandi bari mbona bafite mic cyane cyane mu myanya y'icyubahiro ndabasuhuje. Biragoye cyane kumbaza ibyabereye mu bambiro kuko twavuga ko hashize ibyumweru bigera muri bitatu nta gahenge bwana Jezo navuga ko ku rubuga rw'urugamba bityo rero kuvuga ibyabaye mu bambiro byo biteye ubwoba cyane cyane ko bakurikira social media abenshi ntago bari kuryama bitewe no kugira ngo mu by'ukuri gatanu kuri gatanu amenye ngo ikijya mbere ni ikihe kubiri kubera hari hakurya ku butaka bwa Congo. Keretse ubajije ibibazo specific ariko kuvuga ngo minister wenda tugarutse ku kibazo narimbajije amwe mu makuru twagiye twakira muri iki gitondo nuko ibyabereye mu bambiro Sadek yabashije kwambikwa na byo nakwita ikimwaro ku mugaragaro aho yizewe n'igihugu ariko bakaba muri iki gitondo habashe gutwikwa ibifaru bigera muri bitanu ndetse hagakomereka n'abandi benshi agafatwa n'ibindi byinshi n'intare za Sarabu. Abantu bakibaza ngo se kuri amakuru nuko urugamba rwabaye ejo ni rwo rusa naho rwatanze iyo bila ushatse kuvuga ariko uyu munsi babaye nk'aho baza nyine kongera gushora urugamba mu masaha ya mu gitondo bagira ngo wenda barebe niba barekipera imirambo yabo mu nzira nyinshi mu bice byinshi bari byabire mu mirwano ubwo rero urw'uyu munsi bwo ndagira ngo ntago twabwo ni ukuvuga kwa rukuriye imirambo bari yeje ejo mbona nubwo mwabonye itangazo ry'ingabo za Sadek zivuga yuko yego ariko mubundi nubwo habaye mu kinyoma gikomeye cyane twashimira rero atangaza mu by'ukuri ryanditswe mu buryo buri professionnel mu gihe wumva Kisekedi n'abambari be badakura u Rwanda mu kanwa ngo nirwo bahanganye narwo mwabonye ko mu itangazo ntaho bagaragaza ngo
ngo Sadeke ngo yarwanye na RDF bar M23 abarusomye neza mwabonye ko banditse ngo ejo habaye imirwano yaduhanganishije na M23 bityo tuza gutakaza mw'abasore bacu cyangwa se abasirikare bacu bafatwa bajyana mu bitaro abandi bakomeretse abandi turaza kubagezaho amakuru nyayo ibyo kubanenga itangazo mu byukuri rani itangazo ryanditswe mu buryo buri professionnel ntago baza ngo bavuge ati urabona ngo badufatiye abasore bangahe badufashe so mu byukuri ndagira ngo ngaruke kuri iyo tangazo icyo umuntu yarishimira ni itangazo ryanditse mu buryo buri professionnel rwose nta kuza ngo bapapire mu byabateza umutego n'ubundi bemeye ko n'ubundi bahanganye cyangwa se bashoye imirwano kuri 23 ikabakubita bakabyemera bakanavuga yemwe ko inkomere zabo bahise bazihutisha ku bitaro ubwo rero bigaragare ko mu by'ukuri nyuma ya rido cyangwa se nyuma yari yatangazo byanze bikunze hari amakuru menshi afatika agaragaza yuko bakubiswe mu zakabwana babashizeho umuriro cyangwa se umuriro bacanye M23 ubu niwo bari kota bwana ministre ubwo icyo uwo muntu yakwishimira rero muri yatangazo nuko nta kinyoma cyaje kigaragara cyangwa se ngo baze bagoreka imvugo bavuga yuko ari M23 bare RDF ariko nuza kunyemerera iryo tangazo bashe kurizamura ha hejuru kugira ngo wenda ababambari ba gisegeti baza bamenya ko ibyo tuvuga hano atari fanatisme nkuko babiririmba buri munsi tubahe fact y'ibyo birwa babeshya hangara itangazo dushobora kurizamura ariko ndagira wenda tukiri kuri iyo nkuru nicyo numvaga tutasimbuka kuko nta South Africa mu by'ukuri ibyo yaba yavuze byose kiriya kintu twakishimira yabaye nk'umugabo cyangwa se umutangabuhamya uvuga yuko bahanganye na 23 batagende kuri ya mvugo ya muyayira nuko yaba muyayiste abamuyayiste mu by'ukuri bo bakunda kuvuga ngo RDF bar M23 ubwo rero genzo ayo niyo makuru yo mwibambiro ariko mu masaha ya saa 10 ndukuvuga saa 10 zigoma wabonye ko ibifaru intwaro zose ziremereye zari ziri mu bambiro cyangwa se ziri hafi ya sake bazihungishije igoma aho abaturage batabazaga bagira bati ati noneho bigenze bite none se bahungiye mu Rwanda bahungiye kuri Grand Barriere barerekeza he ko basize urugamba bakaberekeje umugi wa Goma ubwo rero nta wamenye ngo nkuko mbisubiyemo ni hari saa 10 ku musaha y'igoma bityo ntago tuzi ngo mu masaha ni mugoroba cyangwa se iri joro riraza gutanga uwuhe mucyo cyangwa se uwuhe museke ubwo rero twitega yuko mu by'ukuri mu mvugo dukunda gukoresha yuko ikirere gihatse n'ubundi mvura nyinshi cyane ishobora kuba yagwa isaha n'isaha bwaragezo ikaba yazamo n'urubura rukomeye cyane ariko tukiri ku rugamba twabibutsa yuko uyu muriro warafunguwe mu misozi hirya no hino ariho banakoresha imvugo zirimo ikimwaro gikomeye cyane nk'umusozi wa Ndumba bavuga ko bamaze iminsi bigamba ko bawumaze kwigarurira ariko bakabirinduka ati twahakubitiwe n'ubundi ukibaza uburyo bigaruriye umusozi wa Ndumba tena bakavuga yuko bawukoreye imirwano byose bikadushobera izo ni mvugo rero abamuyayiste cyangwa se guverinoma ya Kinshasa imaze gutera urujijo bwana Genzo Ministre urakoze wenda turaza kukugarukaho abantu bari bazamutse munyemerere twanyarukira muri rucuru muri rucuro yese nicyo narije kukubaza gamba rukomeye cyane n'urwo kwigarurira territoire ya rucuru yose ubwo rero nka 99% ahantu hakomeye cyane Kanyabayonga murabizi ko hamaze hafi ibyumweru bitatu Kanyabayonga abaye Kanyabayonga uyu munsi rero twakwibutsa ko ubungu bari gukininga Kalinga area mu mvugo za gisirikare muvuga yuko nubwo tutakwemeza yuko M23 yageze muri centre ya Kanyabayonga ariko M23 iri mu nkengero zayo nubwo bari gufatira kwisubiza Kanyabayonga yose bivuze ko kandi tunibutse yuko M23 nta gicuruza makara ku buryo yakwihutira muri centre ku gucuruza makara kugira ngo abantu barye ubugari ubu ngubu kuba yajya muri centre ishobora kujya muri centre yabigeniye igiye kuremesha inama abaturage gusa no kubahumuriza naho mwagiye mubibona hirya no hino ama audio ama video
y'abasirikare bahunga kuvejo umugi wa Kabanyabayonga hari strategy militaire badukanye ati abahunga Kanyabayonga mu batangire mu bakubita basubireyo ubwo rutegereje uburyo FARDC iribuze gukubita izakabwana n'ubundi abasirikare babo kuko mu itangazo ryagaragara nuko bashizeho ati hunga urugamba turamwiza akabwana ubwo nabyo nibyo dutegereje katwe twibera kuri za murandasi ubwo ejo nejo bundi tuzatume tumenya uko izakabwana cyangwa se strategy akabwana ayo baye uko ziri gupangwa ariko minister ngira ngo tubanze twibusa abantu ko uko intare za Sarambwe zinjiye muri Rubaya ari nako zigiye kwinjira muri Kanyabayonga waba bivuze ntago yabaci nyuma y'ukuri mbo waba sanaho tugiye urugamba rwo muri Rubaya rwabaye urugamba ruzandikwa mu mateka mu gihe Kanyabayonga yo hamaze hafi iminsi barwana mu buryo bugaragara burambuye ubwo rero Rubaya ni system yakoreshejwe mu by'ukuri ni nkaho babyutse bakisanga bari kumwe n'abashitsi ubwo nta Rubaya ahubwo wenda ushaka kuba ati abantu barase ibyabereye muri Rubaya bishobora kubera muri Goma ese nta wamenya kubasesenguzi wenda mukasi yazamutse ubwo nibyo twaza kurebera hamwe ariko ubundi ibya Rubaya na Kanyabayonga byo rwose ntawe twabigereranya ndagira ngo byaba bisa naho tugiye kubeshya kuko rwa rugamba rwa ifatwa rya Rubaya ni strategy ishobora kuzigishwa no mu mashuri bwana Genzo mu mashuri reka ngo simire minister banzu bankumira amazi wenda turaza kukenera nyuma reka nzamuke kuri mukasi abantu bazamutse mu nyemerere minister na mukasi ni nziko ari bamwe bakurikiranira hafi bibera hariya niyo mpamvu twabashije kugira ngo tubemerere tubacishe ku bandi bari bafashe mikoro babashe neza kuduhereza ishusho y'urugamba uko imeze hariya muri noro umukasi nimbunyumva wafungura mikoro nanone ukagaruka kucyo aho minister yari yisubije ndiko na sanu manutse ariko nadukundira biraza kuzamuka official wa manisuku wako kare ngira ngo ni official wa manutse kare ziravumera nimba unyumva sorry narimba mutinze yes official nimba twumva wafata mikoro hanyuma tugafata ariko narimbonye mukasi agarutse twihanganire mukasi abanza afate mikoro hanyuma nawe ndakugarukaho nta kibazo okay urakoze cyane mukasi nimba twumva none wafata mikoro hanyuma tukagaruka kuri official na El Chanto ya murakoze cyane nange ikibazo cya connection nageze ahantu nsanga ntabumva neza ariko mu byukuri nshimiye cyane ministre kuri update yatanze nibyo koko Kanyabayonga intare zagezemo ntago ariko birasobanuka ko FARDC zose na Katanyama n'abazalendo bose bavuyemo ariko twizere ko nituza kuryama tuza kubyuka wenda bamaze kuvamo tukaba twaza kwita Kanyabayonga mu rugo cyane cyane ko ibikoresho byinshi byari biri muri Kanyabayonga ejo byari byavuyemo byajyanywe ahantu bita Kaina ibindi biremereye cyane byari byajyanywe ahantu bita muri Lubero centre urumva ko rero resistance isigaye muri Kanyabayonga ni nkeya nkuko ministre yarabivuze Kanyabayonga niyo isa nkaho iri ku muryango ufunga territoire ya Rucuru Kanyabayonga nivamo Rucuru yose ijana ku ijana biraza kuba nkaho yose ivuyemo ubiravuze ko territoire ya Rucuru iza kuba iri free ya Katanyama y'abazalendo yabicanye bose ubwo dushatse twana declara nka independence cyangwa ukwikukira kwa territoire ya Rucuru murabizi ko na Masisi ejo bundi kwa gatatu hari ari imirwano ikomeye cyane muri groupe ya Numbi ubwo ni mu gace ka ntagaribu ni Masisi neza ariko ni twahita muri territoire ya Kale ariko tuba twageze mu majyepfo ni ukubibutsa ko tuba twageze mu majyepfo kandi ejo intare zaraye zifashe umugi wari wabivuze ntabwo nabikomojeho ariko nari ngira ngo ngane yuko aho Numbi mu majyepfo cyangwa se muri ubwo rero urumva ko amajyepfo nayo ibice binini byafashwe ndagira ngo bigira muri bingahe
Exactly. Yeah. Rukwa ngo mu majyaruguru bafungiye Kanyabayonga, Kanyabayonga birasa nkaho buza gucya yavuyemo Numbi yarayivuyemo kwa kane mu ijoro ryo kwa kane. Ndumva ko rero progress ni nyinshi hari utundi tu village duto duto twagiye tuvamo ariko reka ntituze kwita cyane ku bintu byo gushaka kwikomaga kugatuza cyane cyane muri no minsi turi gushaka kwerekana ko kwerekana ikibazo dufite twerekana impamvu turwana twerekana impamvu abantu bicwa tukerekana abantu bicwa kurushwa twajya kwerekana ibyo twagezeho kuko ibyo twagezeho cyangwa se ibice byigaruriye bene biranaga ari ngombwa cyane kuko imbaraga turabizi ko tuzifite buryo umuntu ukomeza yikomanga ugatuza cyane twamaze kugera ku rwego rw'uko turabizi ko imbaraga zirahari icyambere no kwerekana impamvu aho bizo mbaraga tuzi Halo muracyari kunyumva? Ya turakumvise. Sorry bari bampamagariyemo. Nari mu mvuga ni dushyire dufocusinge mu kwerekana impamvu turwana kurushwa twerekana aho twafashe kuko imbaraga turazifite ntago ari ubwa mbere dufasha ahantu henshi ariko mu gihe tudashoboye kwerekana impamvu twafata impamvu hari ikibazo akenshi usanga tugize icyo twakwita nka international pressure so dufocusinge kuri iyo aspect yo kwerekana impamvu ahantu nk'aho ngashobora gufatwa cyangwa impamvu ibyo bice bishobora kuba liberated reka wenda ngewe ibyo bya update wenda ndeke aho ngaho noneho Genzo wansabye ko dushyiraho itangazo cyangwa se iya rwose nta kibazo kugira ngo wenda audience irahe ibashe gusobanukirwa neza icyo turi kubabwira uyu munsi nta muntu wa replyinga kuri experience yawe so oh okay nabashije gushyiramo agafunguzo ku bw'impamvu z'aba speaker niyo mpamvu nta muntu ushobora kuri gukomand cyangwa se kugira anarese cyane muri DM dukisha muri DM cyangwa se uri mpe mu gikari wenda turaza kuri manikani anyways nari nyikomeza nagira ngo wenda mbararikire hari ejo space dufite singe yaribonye ari space ejo dufitemo abatumirwa dufitemo sugiramire hari abantu benshi bajya bakomeza bavuga ngo ntabwo abaho ngo isengu yarapfuye ngo cyangwa ntagaruriye abantu bajya babona ejo dufite nk'umutumirwa sugiramire yes ejo tumufite nk'umutumirwa ndabizi ko abantu benshi bagiye wenda bashobora kumva hari propaganda ikomeza ica ivuga ngo sugiramire ntabaho sugiramire wenda yarapfuye mwigeze umwumva bamuya babikomozaho na zira media zabo ariko ejo twamaragize kumuzana kugira ngo aze atuganirire ese mwumve analyse ze mwumve impamvu yandika ibyo yandika twige kumumenya abashaka kumubaza ibibazo bazamubaza tuzaba dufite top kivu murabizi ko top kivu ntawe ni umusesenguzi wacu n'umwarimu wacu ngira ngo mukasukiraho hari abantu benshi bagiye bibaza uyu sugiramireye ninde yandika ibingibi abari kuri tere abari hehe ariko ndagira ngo ejo abantu wenda bazamwiyumvira aho ibyo ashobora kubaza asangiza abakunzi b'amahoro noneho bazamwiyumvira live ijana ku ijana kabisa ejo muzageraho mu mwumve mubaze ibibazo muze nyine muganire nawe ndabizi ko abantu benshi kuko propaganda zabaye nyinshi ushaka kugira ngo ibyo abantu bavuga nibyo ariko yagize ngo nawe aze aganire n'abantu kugira ngo abantu bumve ese ni gute umwana w'umukobwa mutoya yahisemo kuza kuvugira iwabo akavugira gakondo ye agahaguruka akanga karenga yahisemo kurwana akoresheje social media yiwe